sigara guys nkimara kubona ko iyi application nkimara gukora check up nkayikinga nkabona ko iyi application yizewe, nahise nifuza kuyibagezaho nk'abanyarwanda mukunda gukorera amafaranga, babandi muba mushaka gukora amafaranga pana babandi bumva ko ibintu byose ari scam. Urabona ko iyi application mfite 3,200 by'amafaranga y'u Rwanda. Urabona total income asaga 2,100 guys. Iyi application ni application nshasha cyangwa se website nshasha y'inyarwanda, uri kwinjira ugahita uhabwa 500, wamara guhabwa 500 ugahita ukanda hano handitse check in bakaguha 200 gahita gaba 700. Ayo 700 ushobora kuyifashisha, ushobora ko iyi application ni investment. Nk'ibyo kwiyandikisha urayisanga muri description y'iyi video, abatazikurwa muri description y'iyi video urayisanga muri comment ya mbere y'iyi video. Ni investment aho ushobora bitandatu bakakungukira, reka nze tubirebe, aho ushobora bitandatu bakakungukira 1,000 cya buri munsi guys, mu gihe kingana n'iminsi 180 nk'uko muri kubona kuri page yanyu. Urabona hano ushobora bitandatu bakajya baguha 1,000 cya buri munsi mu gihe kingana n'iminsi 180 guys. Iyi application, iyi website iracyari nshasha, wafatikiranya aya mahigwe nagucike guys. Niba uri umuntu ushaka gukora amafaranga, aya mahigwe nagucike. Iyi application imaze iminsi 3 yonyine, ejo nayikozeho video mbona mutayirebye, mbona mutabyitayeho, ariko ushaka wakorera amafaranga online guys. Ari amafaranga. Kwibutsa ko muri video nurebe YouTube channel haracyari guze Tech Media, wo mushasha kanda subscribe guys, ndakwinginze kanda subscribe, like, share ndetse na comment. Igitekerezo cyanyunganizi murabiza aho bisangwa ni muri comment, ndetse na group ya WhatsApp urayisanga muri description no muri comment ya mbere y'iyi video. Ushaka uyijoininge kugira ngo tujye duhuriza hamwe amakuru yo muri groupe. None video kuva itangiye kugeza irangiye ndakwereka uburyo ugiye kubikuza muri application, n'uburyo ushoramo ndetse n'uburyo ukoramo account. N'abatindiye rero kugira ngo byose mbiberekere rimwe, rikaze manze mbereke uburyo bakoramo account byoroshe, ibindi ndaza kubibereka mumaze gukoramo account. Tugendane step by step guys, tugendane step by step. Ndakora login kugira ngo mbereke uburyo mukora account muri application. Wewe ukimara gushaka kwinjira kuri link yanjye, hano hambere ubara gusaba namba yawe uyishiremo uhereye kuri 7, hano urashiramo password, hano yisubiremo. Ndagira ngo kuri step by step. Ibintu byo kwihutisha video guys, ibintu byo kwihutisha video ntago ari byiza, kuko nibyo bituma mudindira mu bintu bya online business, ugasanga wihutisha video ugasanga bibaye ikibazo. Hano haraba ari muri referral code yanjye, urayirekeramo. Hano urazushiramo iyi verification code uhereye ku mubare wa mbere. Hari abo baha imibare, hari nabo baha amagambo. Rero iyo bagwaye imibare n'amagambo byose uruza ukabishiramo ahangaha uhereye ku mubare wa mbere kugera ku wa nyuma, nta kintu ihinduye. Apana bya bindi byo kuvuga ngo urahera ku mutongo munini ngo ibikini biki, wo ubitonde kuko babigwaye. Kimara kubitonde kuko babigwaye tukanda register. Nkwibutsa ko ahangaha ahangaha ni abatarimo referral code yanjye, nayo ndaba nayishize muri description y'iyi video. Uyishiremo, nutayishiramo ntago garasenyisa buri uyabone na gara 200 baguha ukimara kwinjira. Uretse kwanda register guys, uretse kwanda register na kuri step by step. Kino kwanda register urayigwa kuri page imeze ukunguku. Ukimara kuregwa kuri page imeze ukunguku, barazana hano bari kuvuga ngo bajoininge kuri WhatsApp, ngo uzaruhabwa 200 ya buri munsi guys. Uraza ukande okay ubyemere. Kimara kubyemera, hano urasanga amafaranga angana. Ndagira ngo kuri step by step hano urasanga hano urahita uzukanda hano handitse daily check-in, na kuri step by step uraza hano handitse daily check-in. Urabona ko tumaze gukoramo asaga 600, ari byo ndi kubabwira ngo iyi application imaze iminsi 3, kuko ngewe ikiza nahise nyikora imaze iminsi 3. Urukumva ko imaze igihe gitoya cyane, wafatikiranya aya mahigwe hakiri kare. Uraza ukanda hano handitse daily check-in, haraba ari mu bara ry'umweru cyane. Ukanda daily check-in bahite baguha agera kuri 200. Kuguha 200 uraza ukande kwa kano fresh ko hejuru usubire inyuma, akwereke byo ugura product. Iyo ushaka kugira ngo ugure product muri application kwinjiza, murabizi application zose rero kugira product kwinjiza amafaranga, uraza ukande hano make
uraza hano handitse make deposit, ujya kuri step by step, uraza ukande hano handitse make deposit, utegereze akanya gato gidetinga. Ukimara kubona handitse make deposit, kubona harimo uburyo bwinshi bwo gukoramo deposit, uburyo bwo gukora deposit y'ibihumbi 6,000, 12,000, 28,000, ibihumbi 54, ibihumbi 100, ibihumbi 230, ibihumbi 336, ibihumbi 760, n'ibihumbi na miliyoni n'ibihumbi 360. wewe uraza uhitemo ayo ushoramo guys, ariko mbibutsa ko gushora ntago ari itegeko, amatirize gushora aba ari uburenganzira bwawe gusa, kugira ngo ubanze ucekinge iyi application neza. Inama nakugira jya ushora make kugira ngo itazahagarara ugasanga igutwariye utwawe washoyemo menshi ugasanga ni ikibazo. Ushaka kugira ngo uyicekinge wabanza gushora 6, wabikuza wenda nyuma nibwo washoramo agani menshi, ubundi ukagenda uzamura level. Guys rero uraza uhitemo ayo ushaka gushora, kanze wenda duhitemo ibihumbi 6. uraza uhitemo ibihumbi 6. Ukimara guhitamo ibihumbi 6, uraza hano ushiremo bya bihumbi 6, kugira kuri step by step, uraza ushiremo ya mafaranga ibihumbi 6, uhita ukanda hano handitse deposit now, kanda hano handitse deposit, tegereze akanya gato, urahita ureguka kuri page imeze ukunguku. Ukimara kureguka iyi page imeze ukunguku, bari kubwira ngo please select payment ID, payment wallet, aho ushaka barahita bakubaza ikintu umurongo ushaka guhitamo, ushaka gukoresha. Wishobora guhitamo MTN cyangwa guhitamo Airtel, gusa twe dukoresha Airtel niyo dufiteho amafaranga. Turaza duhitemo Airtel, ndagira kuri step by step. Tukimara guhitamo Airtel, turaza twandikemo ya nimero yacu ya Airtel, turaza twandikemo ya nimero yacu ya Airtel 079 4 inshuro enye 512. nawe uraza uhitemo nimero yawe. Ukimara guhitamo nimero yawe, ndagira ngo kuri step by step, kuri step by step urakanda confirm. Ukimara gukanda confirm, ureguka kuri page imeze ukunguku. Iyi page imeze ukunguku, we nta kintu uri bihuhindureho guys, nta kintu uri buhindure kuri page imeze ukunguku. We icyo uraza kureba, uraza ukande hano handitse go, uraza ukanda. Ushobora gukopia iyi namba ukagenda ugakanda akanyenyeri 142 urwego, ugakurikiza amabwiriza nyine yo kohereza amafaranga. Wageraho gushiramo namba ugakopia, wakopiye nyine ugahita uyishiramo iya 078954 ariko kugira ngo bikorohere, uraza ukanda hano handitse go, hasi handitse go. Ukimara gukanda hano handitse go, uraza ukanda hano handitse go. Ukimara gukanda handitse go, ndagira ngo kuri step by step, ukimara gukanda hano handitse go, urahita uza ukande. Icyo urakora wewe bintu urabyihorera gutya bimeze, nta kintu uri buhindureho. uraza uko uhita ukandira urwego ruza nyuma. Ukimara gukanda urwego, uraza uhita ukanda kuri simukadi ufite amafaranga ushaka kwinjiza muri application. Birategwa nawe ushaka gushora, nayo ufite kuri mobile money, uhita ukanda kuri simukadi ya mbere. Ukimara gukanda kuri simukadi ya mbere, ikintu barakubaza ni umubare w'ibanga, ubundi uhite wishura kuri iyi namba. Uverifiye neza ko ari 0781954449. Uverifiye neza ko ugiye kwishura kuri namba ya nyayo, ariyo iyi ngiyi iri muri iyi application. Uverifiza ko ariyo namba. Urabona nta mazina ushizeho, ni namba, nta mazina yo. Icyo ugomba kuverifiya ni namba, ugomba kuyireba ukayinoza, ukamenya ko ari namba wohereza amafaranga. Ukimara kohereza amafaranga kuri namba gagiye, urahita usubira inyuma hano muri application yawe. Ndagira kuri step by step, urahita usubira inyuma hano muri application yawe. Urasubira inyuma hano muri application yawe, n'uwo wohereje kuri iriya namba urayasanga ahangaha kuri balance. Urasanga ibihumbi 6,700 bitewe nuko uraba wamaze kwinjira bakaguha balance yasenyitse, ugakora daily check-in ya 200. kandi ya daily check-in ya 200 uyikora buri munsi.
ukimara buri munsi baguha 200 y'ubuntu. Ni ukuvuga ngo ukimara kubona ko hano kuri balance hagiye amafaranga ushobora gushora runaka, urahita uza ukanda hano handitse product, urahita umanuka hano handitse product, ndagira kuri step by step, ukanda hano handitse product, ndagira ngo kuri step by step. Ukimara gukanda hano handitse product, uraza uhitemo product ushaka kugura. Urabona iyi ngiyi igura 6 bakajya baguha 1000, igura 12 bakajya baguha 2, igura 28 bakajya baguha 5. Ubwo uraza birategwa n'amafaranga ufiteho, uraza ugure product. Uraza ukanda hano handitse buy, ukanda hano handitse buy. Ukimara gukanda hano handitse buy, icyo urakora kubera amafaranga uraba uyafite kuri balance, urahita ukanda confirm. Urabona ko bari kutubwira the account balance nta mafaranga ahagije dufiteho. Weho urabona harimo produit nyinshi, ni ya miliyoni n'ibihumbi 300, aho wajya winjiza 400 ku munsi. Guys, rero gushora, fata icyemezo ushore. Niba uturi kumva utanashora nta kibazo, gusha ntawe matiriza gushora, utazajya application utazajya ushora ikaguhagarariraho. Gusa iyi ngiyi ntayahagarara kuko imaze igihe gito. Nuko mushora nyuma, mwanga gushora mbere mugashora nyuma, igahita yahagarara, mukaza mutubwira ngo ibintu ngo mwaduhaye ngo ni scam. Ntago ari scam, ahubwo ni mwe mutazi gufata icyemezo ngo uvuga ati application kuko ikiri nshasha, niba afite amafaranga ngiye guhita nyashiramo, ndabizi nzunguka. Guys, rero icyo uri bukore, tugiye ku gice cya kindi cya withdraw mukunda muri benshi. Uraza ukande, iyo ushaka kubikuza ayo wakoreye, uraza ugakanda hano handitse withdraw, Ukimara gukanda hano handitse withdraw, ikintu umanza gukora, uraza ukamanza ukadingamo wallet. Urabona minimum ni 2000, uraza ugakanda ukamanza ukadingamo wallet. Hano uraza ukadingamo wallet, kanze nyikuremo mbere. Uraza ugakanda hano handitse add. Hari abantu bajya bambaza ngo ni gute ngo uko kunsaba wallet, ngo wallet ni ibiki. Uraza ugakanda hano handitse add wallet, uraza ukande hariya handitse add wallet. Hano uraba ugiye kwadinga wallet. No kuri step by step, abazi kwadinga wallet murabizi ni ibintu byorosha. Hano ushiramo umurongo ushaka kujya ukoresha select option channel, ubwo ni MTN cya Airtel. Hano ugashiramo amazina yawe, hano ugashiramo ya number, ugahita ukanda added. Ukimara kubikora byose, ubundi MTN, hano ugashiramo amazina, hano ugashiramo number, ubundi ugahita added. Ukimara kuba added, usanga ngaha ndagira kuri step by step. Ukimara kuba added uhita uyisanga hano. Ukimara kuyisanga hano uhita ukandamo gutya, ubundi ugahita uza hano ugashiramo amafaranga. Uri kubona hano bahita bakubwira ngo ugiye kwishura kuri iyi nimero, ukaverifya neza ko ari iyawe. Ugahita hano ushiramo amafaranga yawe, urabona bakata 18%. Ugahita ushiramo amafaranga ufite kuri balance, uhita ukanda. Ukimara gushiramo amafaranga ufite kuri balance, kubona ngo baragaragara ko ari 2628. Ukimara amafaranga ufite kuri balance, ukanda withdraw now. Ukimara gukanda withdraw now, amafaranga ahita akugeraho ako kanya. Nuko yanjye nashaka kuyabikuza ko nshaka kugira gaziyongere nongere nshore, ariko nshaka ntayabikuza, ariko nibura buryo ubikoramo, ubundi ugahita ukanda withdraw now. Guys, rero nanshoje iyi video, mbibutsa ko link uresa muri description ya mbere. Niba wafashe icyemezo cyo gushora igitekerezo cy'ingwanizi, hari ikintu utasobanukiwe neza, ya group ya WhatsApp urayisiga muri description no muri comment ya mbere, wayijoininga ukagira ikintu utubaza. Guys, rero nanshoje video y'uyu munsi. Iyi channel yari Uzziel Tech Media, mbibutsa gukanda subscribe, like, share ndetse na comment kugira ngo YouTube channel izamuke igere ku rundi rwego cyane kandi Imana bamugisha umunsi mwiza cyane. Bye bye.